Guys, umva, uretse gatoya, ngiye gukora akantu, tubane kuri ino video. Bebe, bebe. Yo. Ngwino. Yes, yes we, mama, ibintu, wow. Biki? Yes we. Ni biki? Yes we. Se ni biki? Yes we. Ko mbona se wagira ngo wishime? Yes bebe. Bigenze gute? Mana yanjye. Se mbwira, gira vuba ma. Cyakoze Imana ndayikunda we. Kubera iki? Dore shamana we, ibi ni ibiki we? Kamahane mfungire do, mbwira amakuru. Oya, nushaka uyifungure. Bigenze gute se? Hari umuntu? Ndumva Ngwiki? Ndumva najya mu bicu. Oya. Yes. Se ni We, ibiki mama, mana? ibintu. Ese ni ibiki? Oh, yes we. Ni iki se mwana wambwishi? Mana we. Toka, Ese noneho vuga vuba. Ndabigenza ute? Uzi ko numva ibyo, uzi ko ibyishimo bishobora gutuma upfa? Numva ngiye gupfa. Mana, nanjye wagiye uvuga vuba mana, ubwo se uri kwikora. Mana, utanabibona we, nako ndakubwiye, ariko ndakubwiye. Induka bakugure bakubone. Yesu we, ibi ni ibiki bimbayeho koko mana muri iki gitondo? Mbufambora se? Ye. Ese ko ukunda amafaranga, ari umuntu ukorera Mama sha. amafaranga? Wapi pe, nta nubwo ari iby'amafaranga, ahubwo birenze cash money. Mana, vuga vuba nawe Yesu nuko tunga we. tesha abantu umutwe. Ni izina ntabwo ari njye ariko. Ndebe wase. Kandi kumva ntabwo urushye. Bebe, ndakubwira, mba nkubwire. Yesu, uziko hari ibintu Imana ikora, Mana, ukibaza iyi ni Imana yahe yo mu ijuru gusa, ugahita uvuga ati Imana ntigikunda Mana, gusa. gabanya amagambo, avuga vuba, uvuge ibyo umbwira. Yes. Nkubwire iki? Ndakubwira we. Ese urambwira Sha, ryari? ugira amatsiko. Ntabwo ngira amatsiko njyewe. Mana we, bebe, ntago nkiri hano muri iyi minsi, ntago nkiri hano muri None se wabonye iki? Ni iki Yabizana se ko we, yapurayigiye se Mana we, yaje? Mana we. Dafite n'ubucafu hano. Sha bebe, mbabarira, mbabarira. Ubu ngubu nari ibyari binjyanye mpise mbibona n'ubundi. Ntiyabizana ko nagusabye yaje. Message. Iki? Ntiyabizana gusaba yaje. Mva nkubwize ukuri, ibi bintu mbonye, aya mahirwe mbonye birenze viza, birenze amafaranga, birenze njyewe. Ubu ngubu ndi mu bicu. Ndetse niba ugiye baguhaye message Shabe, ni ukuri kw'Imana. Ndetse niba baguhaye message yo kuzajya mu ijuru. Yesu we, mu ijuru ho nzajyayo, ibyo byo ndabizi. Umva, mbwira vuba mana nawe ukomeza Mana kunyagisha. we. Ndigendera God. mana, niba udashaka kumbwira ndigendera. Ese wowe, buretse ndakubwira. Nose ubwo urambwira Isaha ryari? imwe ngo nkubwire. Ese ngo Yesu we. Mana. Ariko nyetse niba bakuroze reka imikino. Sha, Mana. umva nkubwize Uri mu ukuri. mikino, nakubonye. Shebe, cyakoze. Turi Ubu se nawe urishima hano gutya? vuba Kademana. Nawe ndi kukubeshya, nta kintu cyabaye. Ta! Ubu se wumvaga ari iki kibaye? Akira sha, ni message mbonye yarije sha. Noneho ngira ngo ni message y'amafaranga, ndebye mbona ahubwo namwe maze kwishyura mu kanya, ni cya cyane maze kwishyura, noneho nari mbonye undi ndebye nabi, mbona cya cyane kirangarukiye, noneho ndebye ngira ni 140. Sha, mpise mbabara, ndavuga ati reka nze mbwire na bebe nawe aze nawe aba nta kintu cyabaye. Ariko Mana, yangize 140,000 byanjye umuntu anyishyuye namugushije yaranyambuye. Abagabo barashatse, nawe njye sinzi ibya Guys, sinzi uko byagenze. Umva mbabwire, hari igihe wishyura amafaranga noneho message ikagaruka sha, ukagira ngo nawe bakohereje, kandi ari hamwe wishyuye cyane cyane bahise bakingarurira shaho mwe.